Kuri uyu wa mbere mu gihugu hose hatangizwa ibikorwa by'urugerero rudacingando. Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ikaba isaba ababyeyi gushishikariza abana kwitabira iyi gahunda kuko ifitiye igihugu akamaro kandi bikazafasha n'urubyiruko ruzabyitabira mu buzima bw'ejo hazaza. Ni ugukangurira ababyeyi bafite abana barangije amashuri yisumbuye, barangije amashuri y'ubumenyingiro, barangije amashuri y'ubwarimu yuko babajyana mu rugerero. Ntabwo barakererwa, ejo bagiye rwose bakiyandikisha ku kagari, ku murenge, bakabandika noneho bakabaha gahunda. Turakangurira ababyeyi kuko birabafasha, bifasha abana kurushaho kugira indangagaciro bamenya, bigafasha abana kumenyana hagati yabo, bigafasha abana kugira ngo bagire n'ibikorwa bakorera hamwe. Ababyeyi rero rwose turabakangurira ko icyo gikorwa bakitabira, cyane cyane abo mu mijyi. Usanga mu giturage aho twakwita mu cyaro ho ubwitabire buba bwinshi kurusha ubwo mu mijyi. Hanyuma urwo rubyiruko rukagira n'iminsi ine yo guhabwa ibikorwa bitandukanye, ibikorwa byo kwitangira igihugu. Mu ibyo bikorwa bitandukanye rero harimo ibikorwa remezo, harimo nk'ibikorwa byo gutunganya amashuri, harimo ibikorwa byo gukora imihanda, harimo ibikorwa byo kwiga gukoresha ikoranabuhanga, harimo n'ibiganiro bahabwa ku muco nyarwanda, ku ndangagaciro, ku bibazo bibangamiye igihugu n'urubyiruko muri rusange, ku ngamba urubyiruko rukwiye gufata n'uruhare rwabo mu guteza igihugu imbere. Mbega uwo mwanya ni umwanya w'umwihariko kuko ikindi gihe bakimara bari mu mashuri biga amasomo asanzwe ntibabona umwanya wo kugira ngo babe hamwe, kuko murumva naba barangije mu mashuri batuye mu kagari kamwe, batuye mu murenge umwe, bakamenyana, bakagira n'uruhare rwo ubwabo guteza igihugu imbere nk'uko nabivugaga. Higira rero rwose ugira impungenge cyangwa utinya kohereza y'umwana we, abana bazitabwaho, bakurikiranwe, bafashwe, bigishwe, hanyuma ibintu bigende neza kandi tuzakomeza gufatanya muri uwo murongo. Ni ku nshuro ya 11 ibi bikorwa by'urugerero rudacingando bigiye kuba, aho bizitabirwa n'urubyiruko rurangije amashuri yisumbuye mu gihugu hose. Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ikaba ivuga ko kuva ibi bikorwa byatangira mu mwaka wa 2013 bimaze gutanga umusaruro ufatika. Mu imyaka 11 tumaze urubyiruko rujya ku rugerero, icya mbere bibaha hari indangagaciro bibaha zibafasha gukomeza kaminuza n'amashuri makuru. Bamwe n'abakomeje imirimo kuko hari nk'abajya kwigisha amashuri abanza n'ahandi, cyangwa se abarangije amashuri y'ubumenyingiro bakajya mu mirimo. Hari indangagaciro zibaha zibafasha mu ibyo bikorwa bagiyemo. Imwe muri yo gukunda umurimo. Umunyeshuri ugiye kwiga bisaba ko aba akunda amasomo ye, akayitangira kugira ngo ashobore gutsinda kandi abe umuhanga. Iyo ndangagaciro yo gukunda umurimo ku rugerero ni hamwe mu biva. Ikindi gukorera hamwe. Abana, urubyiruko iyo bari ku rugerero ibikorwa bikorera hamwe. Mu gukorera hamwe rero iyo bagiye mu mashuri naho gukorera hamwe birabafasha kuko hari mikoro ngiro bahabwa, bisaba gufashanya, bisaba kuzuzanya. Hari amasomo bakurikira bisaba ko bamwe bafite intege nke basobanurirwa n'abafite ubumenyi kubarusha. Indangagaciro bavana ku rugerero zibongerera uburere babasanganywe bavana mu miryango nubwo bavanye mu mashuri. Ibyo rero bikabarinda yuko bashobora kwirirwa mu tubari no mu zindi ngeso mbi zishobora kuba zabashuka, kuko urubyiruko rudafite icyo rukora kukurushuka biroroha mu kugira ngo babone ibindi baboherezamo. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana wagarukaga ku kamaro k'urugerero rudaciye ingando ruzatangira ku munsi w'ejo.